Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vire Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba muhari mwiteguye ko tujyana ni byiza cyane niko tugomba kumera ni uruwa ari ubwa mbere wabugeze kuri Rwanda Paparazzi TV gerageza ukande aho ngaho kunzogera ukande na subscribe noneho ubundi uzajya ubona amakuru yacu ku gihe nta gutinda nta munota guhera saa 11 za mu gitondo kugera saa 4 z'ijoro tuba turi kumwe tugucakaza ku makuru nawe rero ugerageze ubane natwe muri aya makuru ntuzajya usigara inyuma ku biri kuvugwa ku isi twihute cyane tugerageze niba mwabirangije tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru nanone noneho turebere hamwe n'iki kiri kuvugwa kuri iyi si ya rurema ese bimeze bite n'iki gihari byose tubinyuremo turebe uko bimeze ndabizi ko muri abasare beza ntabwo mujya muhwema kuba muri hano kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru amakuru atari hivumbi ndetse atari ibinyoma atarimo amakabya nkuru reka twihute cyane tugende tuyinjiremo turebe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibaye nk'irimo kwenderanya ku Burusiya irimo irayishakisha ndetse ifatanyije na Otan barimo barasa n'abagerageza gusomoza niko nabivuga yiyingiye Uburusiya baragerageza gusomoza Uburusiya mu buryo bwose buhanitse kugira ngo barebe ko bashobora kuba bakoma kumbarutso noneho bakareba uko bashobora kwambarana cyangwa bagafatana mu mashati ibi byose birashoboka bitewe nibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika irimo iragenda ikora hafi cyane n'imipaka y'igihugu cy'Uburusiya cyangwa se bitari kure cyane kubyo bari gukora Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Otan bifashishije mizayiro ikomeye cyane niba wayita mizayiro niba wayita iki ariko kandi ikigaragara byanditswe ko ari mizayiro ya karahabutaka noneho baragenda bajya gukora ikintu cyitwa testing neza ahantu hitwa Arctic Circle cyangwa se Ocean nushaka kuyite Arctic Circle cyangwa uhite Ocean ahangaha ni mu majyepfo y'iki gihugu cy'Uburusiya usa n'ugana mu bice bimwe usa n'ugana nko mu bihugu nka Norvège cyangwa Norway cyangwa Suède ndetse ibyo bihugu byose bigiye bikora iyo ngiyo na Estonia ndetse na Finland aho hagati yabo bagabo y'ibyo bihugu byose hari amazi ayo mazi niyo bita Arctic Ocean cyangwa se Sako ushobora kuyita uko waba wishatse gusa ni muri icyo gice bafata indege zabo z'ubwoko bwa C-130 noneho baragenda babariho bagiye gutestingira ibi bibombe byabo mu gutestinga izi bombe za mizayiro bazayizanye hano muri bino bice neza ku makuru twari dufite cyangwa twamenye ngo bashatse kubikora kugira ngo bereke Uburusiya yuko byanze bukunze Abanyamerika ku bijyanye na za mizayiro nk'izi nabo bamaze kugera ku rwego rwo hejuru reka mbe mpagarikiye aho mikaze abantu bose batuye Dubai ndetse bari Oman n'abari muri Qatar haturi muri Asia turi muri Asia nuri namwe mwese muri mu Buhinde cyangwa mu bindi bihugu by'Abarabu biri aho ngaho muri Asia ariko mukabamo mudukurikirana gatanu kuri gatanu tubahaye ikaze hari inshuti zacu zirenga icumi zikunda kutwandikira bavuga ko bari muri ibyo bihugu ndetse cyane bakatubwira ko bakunda amakuru yacu natwe turabemera cyane ko ya muri abasare beza mugerageza kutwereka urukundo mukanya ndaza kugaruka nza none ninjira mu Rwanda banze ndebe nanone abariyo icyo bavuga n'impumeko yabo ubundi ndaza kugaruka njya mu bindi bihugu reka twikomereze kuri iyi nkuru ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika
bafashe mizayiro bakazijyana bakora ikintu cyitwa testing noneho bakajya neza neza hano muri Arctic Ocean kandi Arctic Ocean niyo abarusiya nabo bakunda kuba barimo ndetse cyane cyane bakunda kwagerageza mbe ibibombe byabo bya kirimbuzi kubera kwa hantu uko humva ku hari ibihugu nka Norvège, Suède ndetse na za Estonia ibyo bihugu byose bigiye biri hagati urebye muri icyo gice cy'iyo nyanja ni urebye inyanja ya Arctic isa naho ari igiye igota ibi bihugu rero nkuko ibigota ni nako ifite uruhande rumwe rukora ku ruhande rw'uburusi rero abarusiya bo mu kubona ibingibi abanyamerika bakoze bavuze yuko ibingibi ari ugusomoza uburusiya mu rwego rwo hejuru ku buryo ushobora kuva iyo uvuye ikantarange ukaza uje kugerageza amabombe yawe neza neza hafi n'iyi nyanja ihana imbibi ndetse n'uburusiya bavuze yuko byanze bikunze uko ari ugusomoza uburusiya iyi mizayiro nkuko yumva ntutekereze yuko yo igeragerezwa hejuru ntutekereze yuko igeragerezwa hasi ku butaka iyi ngiyi igeragerezwa iri mu ndege noneho bakayirekura mu buryo buhanitse cyane haba harimo n'abakoresha za parachute ariko cyane cyane kugira ngo abakoresha parachute bo babifasha barimo kudirectinga iyi mizayiro ahantu ishobora kuza kugwa no kureba neza neza nibaza kuba bayikubise iza gukora neza igikorwa bashaka kugira ngo ikore ariko kenshi cyane ibiri ku ndege noneho niyo ibasha kuyirekura nkuko iba yifashisha nk'iri ku butaka ariko kuri ubu yifashishwa iri ku ndege nubwo bazirekuraga uburusiya rwose bwabikurikiranaga mpaka gatanu kuri gatanu ari naho bavuyeyo banenga cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Otan baravuga bati Amerika na Otan bafite ibintu byinshi barimo barapanga kandi bitari byiza ariko kandi natwe turabiteguye ibyo bakora byose turabiteguye kuko bagerageje kugenda bazungurutsa ingabo za Otan mbega gusa naho bazizungurutse uburusiya mu bihugu bahana imbibi noneho ibyo byose turabimenya turaceceka kugeza ubu ngubu noneho batangiye no kuza hafi mu nyanja itugabanya n'ibindi bihugu noneho kuza kuba ariho baza gukorera ikintu cyitwa testing zabo ati ubu murabona atari abanyamerika ndetse n'ingabo za Otan atari bo barimo gusomoza uburusiya kwebwe sinzi impamvu ubu yaba ari kwebwe twari tubikoze nk'iyo ngiyo ku migabane yabo induru ziba zabaye nyinshi barimo bavuga ngo uburusiya buteye igihugu uburusiya bukoze ibingibi ariko kandi ikintu gitangaza ni ukubera none haribo baza neza neza bakaza neza mu bice byacu aho tuba dukorera natwe dukunda gukorera imyitozo ndetse nabo bakaza mu neza neza muri aya matware ndetse no ku ruhande rw'amazi yacu aho atugabanya n'ibindi bihugu ati ibingibi ntabwo tugomba kubyihanganira aba bantu barakabije gushaka kwigira abapolisi b'isi nkaho aribo rwose wagira ngo Imana yarababwiye muzaba ari mwebwe muyobora isi mu gihe runaka atariko kandi Leta y'Uburusiya ibingibi ntabwo izigera ibyemera habe na gatoya icyo twashatse kubereka ni ukubereka yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Otan bahora bashaka gukuriyetinga inzangano no kwenderanya nta kindi nk'ubu ngubu wakwibaza iyo bavuye za kantarange bakaza baje gukorera testing muri inyanja ya Arctic ukibaza ikiba cyabazanye kikakuyobera wari uyoboye izi training zakorerwaga hejuru kuri aya mazi bamwita Lieutenant General Lawrence Admire uyu nguyu ni umunyamerika yavuze ko adaciye ku ruhande ati ibi byose twabikoze kugira ngo twereke umurusiya yuko dufite ibintu byinshi bijyanye n'iby'intambara ashobora kuba atakekaga ibyo akeka ni bikeya cyane kuruta ibyo twebwe dufite mu bubiko bwacu ati ntabwo tujya kunsinjya kubeshya ngo ndajya hirya kuvuga ibi n'ibi cyangwa ngo nshakishe ibintu byo nabeshya icyo mbwiye abantu badukurikiye ndetse n'abarusiya babyumvireho twabikoze kugira ngo dusomoze abarusiya turebe icyo bashobora kuvuga kuko
ni uburyo bwo kubaha sinyare kubereka igihe cyose bashobora gukomeza biyenza ku bihugu bahana imbibi ndetse bakomeza kubigabayeho intambara ni ukubateguza yuko isaha iyo ariyo yose babikinisha yuko bazakubitwa mu buryo batashobora gutekereza ndetse ikindi nuko bagomba kugerageza kubaha imipaka y'ibindi bihugu batagomba kubigira uburimiro nkuko basanzwe babikora mu bindi bihugu icyo ngicyo ni ikintu bagomba kwigendesereza byabananira kwigendesereza bakazakoma rutenderi natwe tuzabereka uko bimeze izi mizayiro bari barimo bagerageza mu by'ukuri nizikubita amato mu nyanja ndetse ikindi cya kabiri zifite ubushobozi bwo gukubita amato niyo yaba ari mu bujyakuzimu ahagana mu birometero igihumbi izi mizayiro bari barimo bagerageza nizo byanze bikunze ubwato bwaba buri hasi mu mazi bumeze gute izi mizayiro zakozwe mu buryo buhanitse cyane ziba zibasha gukura ya mato baba bashize ni uburyo rero bwo kwerekana ndetse kugira ngo bereke marine kugira ngo berekane ko ingabo za marine z'Abarusiya niyo zaba zifite aya mato ya Karundura ibujyakuzimu yuko bashobora kuharekurira yo bombe zimizayiro zikaba zazishwanyagurizayo ngayo nguko nyirango ibyo nabyo murabyumva gusomoza kwa leta zo zumwe za Amerika na Otan ni umunsi wose ari naho bavuze bati icyo mudushakaho muzakibona reka dusubire mu yandi makuru witeka aguhezagire